Alright, uyu munsi twagarutse mu ndirimbo zisobanura ko uyu munsi bakise amaresi narangiritse cyangwa se nataye agaciro. Mu yandi magambo ni ntacyo ndicyo. Abahanzi babita urban choir cyangwa se korali y'abanyamujyi. Umukunzi wacu Esther niwe wakadusabye, ndetse n'abandi bakunzi bagasabye kuri TikTok kabanezeze bose. Nizere ko mwakoze follow kuri TikTok na subscribe kuri YouTube. Agasobanuye plus Agasobanuye hub niyo macano yonyine mwakoresha mukora subscribe kuko niyo abaha byiza. Twagiye saza. Ati rimwe na rimwe barumva nishimye, ubundi nkumva afite agahinda kenshi. Sinzi icyambayeho gituma nitwara gutya iyo. Ati rimwe na rimwe mba numva meze neza, ubundi amarangamutima akanganza yo. Sinzi cyane kuba gutya. Ati sinzi cyane kuba gutya yo. Niki cyambayeho koko? Ntekereza byinshi cyane, bisa nkaho nta n'umwe ushobora kumva uko meze. Narangiritse pe. Sinzi n'ukuntu nabana n'abandi neza. Maze iminsi nywa konyage nyinshi cyane, udushoti twinshi twa konyage nitwo ninywera. Ati kamwe nakinda kandi nako kubabara umutima. Icya gatatu no kubatwa. Icya kane no kudasubira inyuma ngo nje kureba umuntu ushobora kumba hafi. Niyo mpamvu utapfa kumva ntasinze. Ati niyo mpamvu mpora nasinze yo. Mva magambo. Yati yego nabikoze. Atuza amafaranga nakoreye menshi. Ati nakoreye menshi. Nambara Louis Vuitton yanjye nkifotoza. Reka urumuri rwa kamera rumurike ku menyo yanjye, urabizi nawe. Ati nta numwe mwiza nkanjye. Ati nta numwe wampiga rwose. Nkora n'umwihariko, bose bashobora kubibona. Ati sinzi kiri kujya mbere. Iteka murantekereza cyane, bisa nkaho nta numwe ushobora kumva uko niyumva. Nukuri ndi mu bihe bibi cyane. Sinzi ukuntu nabana n'abandi kuko mpora konyage nyinshi. Ati udushoti twinshi twa konyage ndatunywa. Ati tumwe n'utwinda nini, utundi nutwo gukomereka umutima. Akane ka gatatu no kubatwa. Kane no kutabasha kwisubira inyuma ngo nje kubona umuntu ushobora kumba hafi. Ati niyo mpamvu mpora nasinze iyo. Ati niyo mpamvu mpora nasinze. Ati niyo mpamvu mpora nasinze iyo. Subscribe na Agasobanuye plus kuri YouTube na Agasobanuye hub na amachano yacu yose.